Nticyagoswe biri gute wa kintu? Ngo nagize nti? Waragoswe, nta kintu. Niko Debo, uyu niwe mubyeyi wawe? Efo, uyu niwe Mary rero. Njye banyita mama wa pape maniga manigizo, urumva? Ariko Debo, mama wawe nta kibazo cyo mu mutwe ajya agira? Ariko Mary, uzi ko undi mujama yakikubonyemo wallahi. Yewe, Mana ishobora byose, umbonyemo akadage wowe? Njye ndabona atari muzima da. Umva garafure, gabanya igati mani, undi ku mupeti wanjye ngo bimeze bite? Wa mubyeyi we rero, umukobwa wawe asigaye yirirwa akubita abandi bakobwa muri iki kigo, bapfa abagabo. Ibyo nta birenze mani, urumva? Ibyo nta bintu birenzana n'ibikaze binarimo. Gukubita no gukomeretsa nta birenze? Reka genda sha. Nyamara Debora, nubwo wakomeje kubihakana, nyoko afite ikibazo cyo mu mutwe. Nyoko nawe ariko mani, nyoranyitira Mary ngo ni nyoko. Ahubwo iyo niga imurya ni iyihe? Ngo umurya? Ariko umukecuru si umusazi da. Debo, genda ubwire Davis aze hano. Iyi niyo niga kurya? Kabaye. Ah, iyi niga mwana iri iyi niga itakurya ari ikosa mwana. Ntabwo bufite. Ariko ari nkawe tica, ino niga wayima koko? Si nk'ibyo se Mary? Umva se boga, uyu nguyu ni we wawe? Yo, waratabaye maniga, uyu niwe vieux wanjye. Nayo ngune basi mapasi nayo navuye, ntabwo wamuhereza wa kintu, araniwa neza mwana. Mubihuze. Shyigikira se waki. Babyita ngo kimwe kuri Abonye we nyashi Mary. kimwe kuri kimwe, urumva? Vieux afunzemo. Kimwe kuri.